Gusigara musengera uzagire akazi keza. Wakoze. Kandi urabizi ndagukunda. Imana ijye igufasha mu kazi ukora ka buri munsi, tubone amafaranga yo kubaho. Urabona ko biba bigoye mu buzima bwa buri munsi, tubeshejweho no gukora, sibyo? Hari ibintu maze iminsi ndi kumva ariko sinzi nimba ari byo, ariko nta kibazo. Ni ibiki se wumva? Nta kibazo, ni ibintu biri aho, sinzi nimba ari byo, ntabwo ari ibintu bikomeye, chérie. Nta kibazo. Reka njye mu kazi ahubwo mu masaha yageze. Jya mu kazi, nta Amasaha kibazo. arimo afata. Nanjye ndasigara nkusengera ugire akazi keza, Imana ikurinde. Ndagukunda, nta kibazo. Nanjye ndagukunda. Reka ngende, amasaha yageze, ntakererwa. Chérie, akazi keza rero. Ko mubonye nagushakaga? Ikibazo wambwira. Ndashaka ufashe ku bintu bijyanye na telefone, wamwohereza na telefone ko hari utuntu uri gukeka, ibyo bintu wabinkorera? Ibyo nibyo nsanzwe nkora, ibyo ndabikora cyane. Ntiwumva telefone, ndashaka ko mwohereza telefone yanjye n'umugore, ntabwo ndi kumwizera cyane muri iyi minsi. Ibyo ndabikora, ahubwo se ngewe nkorera ku mafaranga? Wagiye ureka amafaranga, ntabwo yabuze, wowe umworera mfasha. Ahubwo rwose wohereza telefone yawe, ntarimo ndabigukorera. Akira binkorera rwose. Ndabigukoreye, nibyo nsanzwe nkora rwose, byarangiye ndakeka. Sawa, urakoze. Sawa rwose, ukoze nawe. Yego nawe, nubwo naho gutaha. Allô? Byemeye, umeze ute? Meze neza ariko ntabwo ari neza cyane kubera ko nakubuze. Nakubuze. Ariko umugabo nyine yagiye mu kazi. Ahubwo nagiraga ngo uze kunsura. Ufite umwanya? Ndabanga ukuze unsure, niriwe mu rugo njye subizi ko muri ino minsi ntari gukora. Nta kazi mfite, banguka unsure, irungu ryanyishe. Shamba wizeye nyine agira ubanguka usunganire irungu ryanyishe. Ndabizi, banguka unsure. Yagiye mu kazi kandi ntabwo ari buze vuba, ndabizi bamubwiye ko aratinda mu kazi. Ariko njyewe urabizi njya mbeshya, sinzi ko mvuze ukuri. Ntabwo ntakubeshya. Njyewe nkubeshya urabizi. Banguka, banguka, ndakwiteguye. Wa mugabo wawe yagiye, mbasuye mbona ameze nk'udaharara. Wa mugabo ni akagabo ahubwo. Reka. Urabona ukavuga ngo umugabo. Ego ko naho babuze. Si ni uko musigaye mwarabaye. Si uko tubanye nyine. Wasanga nanjye kandi ubwo ngubwo. Aya, wowe ntabwo wowe ntabwo Njye ni umugabo, we ni wowe uri abagabo. umugabo. Yagiye mu kazi nyine, sinjye nabonye amvira. Hakuze uko bavuga ngo abagabo barafatana koko, wasanga Ahubwo wagira ngo wari ubizi ko yagiye mu kazi. Ahubwo njyana ndakuba n'ikigiza ahantu hose ushaka. Ibisare bishoboye. Wapi, ni padiri. Ahubwo ngo twamukuyeho pe, nose ntabwo ajya kwa kenisi. Oya, ntabyo azi. Muri nicyo cyiza cyo kongera, ni ukuri rwose. Umva se, njye nzaguha ibyo ataguha, nzagukorera ibyo ataguha, atagukorera muri make. Si ubwo ahubwo ntabwo mubizi ko agiye mu kazi mu kanya, nzi ko muri buhure. Ehe, buriya si yo duhura ntabwo ari Ahubwo ari kubimenya. Menye ko ari gukora ingoma ahari. Oya, ahubwo ari Guhita kugira bikeye. ngo hari ahandi hantu bigiriye. Ubundi reka nibundi ngwino njye mu gituza cyanjye rwose. Neza neza, uje aribwo muherekeje hariya kuri porutaye, murabisikanye neza neza. Yo, gusa ukuntu uri ikigore cyiza disi. Arabimenya se? Yego se. Wapi, ntabwo abimenya. Mureke, buriya aba yakurutishije akazi akagenda. Nyine ahora mu kazi, aza ngo ananiwe, ngo akazi kabaye kenshi, mbega. Mureke. Akaryama, bugacya akabyuka, chéri ngiye mu kazi, mbega nibyo yiberamo. Mureke. Ibyo ni akazi gusa. Oya, mureke, azabona aho abatanga kiya tubera babi. Yego. Mureke gusa ariko. Nanjye nyine navuga ati chéri, akazi keza. Ase be, nizeye ko basi njya mushimisha, nanjye nagenda ugahita uvuga ati. Oya, nta kibazo, ni wowe wanjye. Sumva ahubwo ubundi wowe niko. Rega wowe uziye igihe. Yego Ubundi se. aya masaha aba yagiye mu kazi. Yego. Ntabwo aba ahari. Ahubwo se aya masaha niyo akunda kugera mu kazi? Cyane, aba ari mu kazi, noneho akazi ke, afite kampani akoramo, bamwongereye umushahara, noneho umva ahita asara, ni akazi, ni akazi, ni akazi. Ngaho Nta rero. mwanya ajyamo ngo tuvugane gutyo, waza ngiye mu Urazi kazi. ikintu cyo kora nzajya mukorera, nzakurinda kwigunga. Nzakurinda guhangayika ngo umugabo yansize, ngo yagiye mu kazi, yandikishije Noneho reba ino akazi. nzu yose aba yansizemo njyenyine. Ese undi wamugana Noneho nta uruzi. n'umukozi tugira. Si undi wamugana uruzi rwose rusigaramo Umukozi wenyine. wari uhari yagiye iwabo, ntiyagaruka, nirirwa hano njyenyine. Yego se. Eh. Ya, ahubwo dore niko. Cyane, ubwirirwa hano nyumva ngize amahirwe uje, maze urumuri rugashira, sikubonera ngo riba ryanyishe. Cyakoze urazi, gusa uri mwiza. Urakoze. Ikintu ngiye kuguhanisha uzajya unkorera buri gihe, buri gihe ukonje, urakizi? Oya, ntabwo nyizi. Ni ukumfata neza. Eh. Uzabishobora? Nzabishobora. Uzi ikintu ngiye nzaguhemba? Ni iki? Nzagufata neza kurushaho. Twigendere mu kibuga, sibyo? Reka ibyo kukwakira. Sinumva waba umugore mwiza nkawe, ahubwo se wabona utagiye kunzimiriza ubushyuhe narinza nyapfu n'uru rukote kambe dusize hano. Oya, rwose reka turijyane, Yego. hatagira umuntu uza agasanga ikote ryawe. Sureba keza Ahita abagore amenya beza. ko Muri kiriya kigabo kiba cyarabaye iki ko kiba kitabaye mu Rwanda? Amana, binagukoreye iki gituma nk'umugore ukunda abagabo nk'urukiko koko?